Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimirongo ahagana saa 12 n'igice nibwo imodoka yo mu bwoko bwa fuso yacitse feri iri mu gasantere ko kwa nayinzira ikaza guhitana abatari bake nk'uko bamwe mu babonye impanuka babidutangarije. Ukuntu bigenze iriya kamyo iramanutse mu kumanuka nibwo isigonga hariya. Ikimara kugonga hariya habaye ikibazo cyo kuba umukobwa arucanye na shoferi ahita cya muri parabrise ahita kubita umutwe hasi akimara kubita umutwe hasi ari bwa hisanapfa. Umukobwa arapfuye. No, harimo n'undi mugore wari utwite. Byanga bikunze yacitse kuguru n'ukuboko. Iyo kamyo ni fuso. Ni fuso ari itwaye amabuye arivuye nyamayowe mu binombe yajyanye nkaho wenda arigiye ku ishansi ahantu. Byo sanze byabaye mbonye imodoka yamanutse ko na inzira ngo yataye feri iragenda igonga inzigonga n'abantu bamwe bapfuye. Urabona iriya yabuze feri kuva kuri azamu ngiye nibwo naringirenga hano dore naringeze ahangaha kuvanga uriya mushoferi nubwo akoze agisidari aba yamaze abantu benshi kuko yadepashije yutonga iriya itwara abagenzi akubita kandi kamodoka agatwara urubavu arakomeza aramanuka ageze hari iyo akomeza kugendera hasi ko yakubise akadodani izamuka hejuru mu birere yibera mu birere kuko ikomeza kugendera hasi iba yakomeje siriya ibimaze abantu iraza ubundi yinjiye hariya mu mazu iri mu birere twagiye dukura ubundi ngiye nkuyemo nk'abantu bagera nko muri cumi na hariya oya ariko umwahise apfira mu modoka ariko n'undi arapfa uwahise upfa n'umwe undi apfira mu modoka ariko n'undi DJ tumukuyemo nyuma hari uwo dukuyemo nyuma y'abandi ariko we yabaye muzima yanavuga ari mpagaze urabona uyu modoka yaturutse kwa nayo inzira izayigana hano mu izindiro iraza isanga naryo nari mpagaze hano kuri sitasiyo iyo modoka yari ubuhe bwoko ubwo yari ipakiye iki iyo modoka yari fuso yari ipakiye amabuye ya iramanuka iraza igeze hano kwa nayo inzira igeze hano mu izindiro neza uyenda kutugeraho neza hano hari sitasiyo ya SP nibwo twagiye kubona tubona umwotsi ucumbye uzamutse hejuru turavuga muri make ni ivumbi yego biraza urumva abantu twese twahise tuzamuka twirukanka tuje kureba ikibaye tuhageze dusanga umukobwa umwe wayaturutse muri parabrise ahita yikubita saa sita ahasiga ubuzima ikindi kirenze kuri icyo ni uko hahise habonekamo inkomere nk'eshatu izo twabashije kubona ako kanya byanga bikunda ni nko gucika feri ku imodoka icyo kibazo twabonye ni nko gucika impanuka nta nicyo kintu cyabayeho. Bakomeza bagaragaza ko hakagombye gushyirwa imbaraga mu kumenya ubuziranenge bw'ibinyabiziga bijya mu muhanda kugira ngo ziriya mpanuka ziba zagabanuka mu muhanda uko byagera kose bakagiye babanza kuzijyana muri kontorori bakabanza bakareba uko zaba zifashe bimeze ibyo bidakozwe zazatumaraho abantu izi modoka rwose ikintu cyakorwa ni uko umushoferi ajya guhagurutsa imodoka yarebye kuko feri zuzuye imyuka hano imodoka yose iri tayari ahantu hose hariharuguru hakeneye dodani hari hafi yo kwa nayo inzira ku buryo niyaba yacitse feri yajya ibona dodani hari ikayigabanyiriza umuvuduko ndumva ari cyo kintu umuntu cyakorwa yego iby'iyi mpanuka kandi byaje gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP irere irene akagira n'ubutumwa agenera abakoresha umuhanda muri rusange ni impanuka y'imodoka fuso yari itwaye amabuye yakuye za bumbogo yazanye mu mujyi wa Kigali iyo fuso ifite plaque RAF 481F yari itwawe n'uwitwa Mujyamanyi François Xavier ayo makuru nayo twabwiwe na nyirayo witwa Kanani Casimir kubera ko ari wenyine wari usanzwe ari umushoferi wayo yatekereje ko ari we wari uyifite ubutumwa dutanga ni uko bakoresha umuhanda muri rusange baba batwaye ibinyabiziga cyangwa se abagenza amaguru bagomba kwitwararika nk'iyi modoka ho biragaragara yuko yagize ikibazo mbere kuko hari indi modoka yagonze jeep irayikorobora uruhande rumwe bivuze rero yuko ishobora kuba yagize ikibazo hakiri kare
umushoferi rero kuba atabashije guhagarara bishobora kuba ari ibibazo biri technique byatumye agonga iyo modoka agashobora no kwangiza aya mazu y'ubucuruzi ari ahangaha akakomeretsa n'abangaba bandi bari bari ku muhanda. Ni mu gihe impanuka yangije bitari bike harimo zimwe mu nzu z'ubucuruzi ziri muri aka gasantere ndetse ikaza no gukomeretsa abasaga icumi umwe akaza kwasiga ubuzima. Umushoferi wari utwaye imodoka akaba yaragikomeje gushakishwa. Remi Ngabo Nziza Bikeni TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko. Ibi ni ibihe bitandukanye by'impanuka zagiye ziba muri uyu mwaka aho abaturage bo bavuga ko amakosa kenshi aturuka ku bashoferi ndetse ari nako bagenda batanga impamvu zigiye zitandukanye. Mu bigaragara iyi modoka ishobora kuba nta kontrole yari ifite. Ndumva ikintu polisi yakagombye gukora ari uko yakagombye kureba ibinyabiziga byose ikabisuzuma ikareba niba byujuje ubuziranenge. Nyuma yo gukwepa umuyonzi nibwo yacika feri asanga abandi bari baparitse hano b'abanyonzi bahita bamukoresha impanuka arabagonga hapfuwemo abantu. Rese nk'uko njye nabibonye ni umunyonzi ni umuvandimwe wari uri hagana haruguru bari barimo barahatururamo arimo gutabaza ariko simpamya yuko hariya haba hatarimo n'undi muntu hariya hasi. Shoferi wahise ahubukamo yirukanka. Njye niciye munsi y'ikiraro ngiye kubona mbona imodoka iturutse hejuru ikubita ikiraro mbura ukuntu mbigenza ubundi mbona nicara hasi mbona n'ubundi urupfu rwaje nicara hasi. Rero ngiye kubona gutyo ibinciye hejuru ndaje mbona ikubise abantu hari ahirya abo bagore bahita irabakubita barataruka bagwa hirya y'umuhanda. Nagiye kubona mbona shoferi nyine ari gukubita akaboko asakuza nyine. Ubundi nyine mpandurokotse gutyo. Nyuma yo kubona ko impanuka zikomeje kugenda ziyongera, misiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano bahise bafata umwanzuro wo kujya kugenzura ibyabitera izi mpanuka, aho bagaragarije inteko rusange ya Sena ko leta yashyizeho ingamba zo kurwanya impanuka, hariho kamera zo ku muhanda zipima ibijyanye n'umuvuduko, iyo na gahunda ya gira y'amahoro, gahunda yo gupima abatwaye ibinyabiziga banyweye bakaba babihanirwa ndetse n'ibindi. Ariko iyi komisiyo ivuga ko igomeje guterwa impungenge n'uko izi mpanuka zikomeza kugenda ziyongera, nyamara ahubwo zagakwiye kugabanuka kuko uburyo bwo kuzirinda ngo bwongerewe. Twasanze mu by'ukuri gahunda leta n'ingamba leta ifite mu kugira ngo twirinde nk'abanyarwanda impanuka zo mu muhanda cyangwa se ibikorwa bihari mu gukumira izo mpanuka zo mu muhanda ari byinshi. Hari ibigo bigenzura ibinyabiziga kureba uko ibinyabiziga bikomeye n'ubuziranenge bwabyo. Hari utugabanya muvuduko arizo speed governors zihari mu mamodoka y'amakwasiteri n'andi y'amabisi atwara abantu mu buryo bwa rusange n'imodoka nini z'amakamyo zitwara imizigo. Hari kugenzura abashoferi batwara ibinyabiziga banyoye mwabibonye no muri video nkabitinzeho. Hari ibyuma bifata amashusho y'amakosa arizo kamera cyangwa se uko tuzizi benshi tuzita Sofia murazizi zirahari nyinshi mu muhanda. Ubukangurambaga bwagira y'amahoro, ibi byose ni ingamba mu by'ukuri iyo utekereje ubona ko zakabaye zidufasha nk'u Rwanda kugira ngo twirinde impanuka mu muhanda. Kuko ni ingamba zifatika ariko wareba imibare ari nayo mpamvu byatumye tujya kuri tele kugira ngo dusuzume kino kibazo. Ni impanuka z'abanyarwanda twabonye bapfuye muri iyi myaka mu by'ukuri nicyo kintu nanone cyatumye tugira impungenge tukavuga tutese kubera iki ibi bintu birimo kuba kandi ziriya ngamba zose tuzibona. 2020 habaye impanuka zirenga 4000 nkaho 2021 haba impanuka zirenga 8639 naho 2022 habaye impanuka 8660. Ariko nanone raporo yakozwe n'iyi komisiyo ikagaruka ku bigenda bitera izi mpanuka, nk'aho bavuga ko ibinyabiziga biherutse gufatwa na polisi mu minsi igera kuri ne gusa ngo bigera kuri 969 byose na kontrole tekinike byari bifite. Gutwara amagare bo ngo bakaba bateza impanuka zigera kuri 24% mu mpanuka zose zibera mu gihugu.
2020 impanuka z'ibinyabiziga zahitanye abagera kuri 687, 2021 ihitana abagera kuri 655, naho 2022 ihitana abagera kuri 629. Ariho perezida wa komisiyo y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane n'umutekano bahise basaba inteko rusange ko babemerera bagahita batumiza uhagarariye guverinoma uza gusobanura ku buryo bw'amagambo ingamba zigomba gufatwa byihuse kugira ngo izi mpanuka zikomeza kugenda zigaragara zibe zagabanuka. Komisiyo y'ububanyi n'amahanga ubutwererane n'umutekano irasaba inteko rusange gutumiza uhagarariye guverinoma gutanga ibisobanuro mu magambo ku ngamba ziteganyijwe zo gukuraho imbogamizi zigaragara mu gukumira no kurwanya impanuka zo mu muhanda. Murakoze. Ngendi Shekhami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.